Ndabasuhuje abadukurikiye ku muyoboro Digital Technology, nk'uko mubireba aha ngaha, uyu w'iburyo ni Clarisse Karasira, ukurikiyeho ni Alain Mukurarinda, uriya ukurikiyeho ni Nsengimana François, wa wundi bahimbye Gisupu, nk'uko mubireba murabyibuka, aba yaba Clarisse Karasira, yaba na Nsengiyumva François, ni bamwe Alain Muku yazamuye mu kuririmba, baragenda baramamara, Clarisse Karasira we ageze aho arikorera, Alain Muku asigara ari gukorana na Nsengiyumva François, rero uyu munsi mu gitondo niho hatangiye gucicikana inkuru zumvikana ngo uyu mugabo Alain Mukurarinda yapfuye, niba utari umuzi neza, uyu mugabo reka nkubwire icyo kimwe mu byo yari ashinzwe, yari umuvugizi wa guverinoma, yari umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda, uyu mugabo yari umuhanzi, hari indirimbo nyinshi yagiye aririmba, nshobora kuzabashyiriraho videwo irimo uduce tumwe na tumwe tw'indirimbo Alain Muku yagiye aririmba zitandukanye, nizo benshi bazajya bamwibukiraho n'imirimo itandukanye yagiye akora, ni byinshi, ubwo nta kintu nabona navuga ku bigendanye n'amakuru ye, ahubwo videwo igiye gukurikiraho niyo iraza kuba irimo ibintu byinshi Alain Mukurarinda yagiye akora, ndumva nanjye nsa n'uri gusinzira, reka ndekeraho, ahubwo videwo iri bukurikireho iraba irimo byinshi, usobanukirwe Alain Mukurarinda, niba utari umusobanukiwe neza umumenye. Uyu mugabo rero icyo bari gutangaza ko cyamwishe, bari kuvuga ko ashobora kuba yishwe n'indwara y'umutima, akaba yazize indwara y'umutima. Reka nkubwire ngo kanda subscribe kugira ngo videwo dushyizeho ikugereho mbere y'abandi, kandi ufungure inzogera, noneho utange igitekerezo cyawe muri comment, niba hari ubwunganizi cyangwa icyo wadukosoraho cyangwa inama watugira, tanga igitekerezo kuko ibitekerezo byanyu ni ingirakamaro. Reka nkubwire ngo ndabishimiye kandi ndabakunda cyane, bye bye.